Narakubwiye ngo uriya mwana tumwirukane. Twarashakanye, warashatse, naje hano bitunguranye. Njye nakubwiye ati twirukane uriya mwana, warabyanze. Ngera uwa Ko wabyanze, wabikozeho iki? Ko nakubwiye ngo tumwirukane ukabyanga, wabikozeho iki? Njye ndashaka televiziyo yanjye, nta bindi nshaka. Ndashaka televiziyo yanjye. Sinari nziza, by the way, ziraribwa gatoya. Harimo n'ahantu cyangwa sinzi wagira ngo mu buryo ntabwo uzi aho amazi aba yaraga ari amazi, kuki utakarutse? Yewe, amakuru ubu mfite hariya hirya ku isantere bambwiye ko asigaye anywa n'urumogi. Ibyo bintu wari ubizi? Duce. Asigaye anywa urumogi. Umwana wanjye. Bose saba wese kuri njyewe ntwara imodoka nkagenda y'akazi, nkagenda ku kazi nta ngaruka ndi munsi. Ibintu byanyu nizambabwira ko mugira ubwenge bukeya nk'ubw'intuze, nk'ubw'inkoko. Mutangire mu Ubuswa n'icyo ushobora kuba wenda ka kana kana. Twura tukahayumva bakiririmba nabi, ukaba basakuje inzu yose yayimaze. Ikizi koga mpamvu ukarubura ruka wafuze imyenda ugomba gufura ufuze, ariko koko amaboko yanjye ahora arengana. Uwo utuma akora ibi kuki utafuze? Nafuze iyawe, nafuze iyawe, nafuze iyawe, nafuze iyawe. Yanjye se niyo nyine nagusigiye, iyo ngenda nakubwiye gufura yonyine. Nyine iyi nayitungutse. Aho amasaha agereye ahangaha urayifura ryari? Ngiye kuyifuramo. Wateguye ku meza, wagiye kujya gufura kuva ryari? Wagiye kujya gufura kugeza ryari? Wowe muri hano kuri iki wowe muri karitusi murani mwiza nakoze ntiwafuze. Ibyo umwana byo ntawe uhari, nawe kugira ngo ndebe uko wigira ibyakira, ariko nyine turi twicara tuganira, sibyo? Umwana ntawe uhari. Tuganire pe, ntawe uhari pe, ntawe. Kwari kugira ngo ndebe uko ubyakira. Uri gushyira n'amarangamutima yawe. Ariko rero nawe rwose nawe, ariko se mbaye Ushimishwa no kumva umutima wanjye uri gutera, wasohotse wageze hanze ukawubona gutya, nibyo bigushimisha? Wapi chérie, ahubwo buriya reka nkubwire, mbaye nk'uwari nk'uwisayideye hanze nyine kwa kune nk'isayideye kandi kantu buriya wakakira gutya. Ubu se reba, reka nkubwire chérie, reka tuze tuganira tubyirengagize n'ibiba bimaze kuba. Ubuze ko byari twabyaranye umwana umwe akaba amaze kutunana, amaze kutubikira. Twakoze Habyaye uwa kabiri akana. se. Eh? Twamukoze twari Akira. Ariko nawe urasetse. Ah, Ndakabye. Niko. Rwose nabirenze. Byara Ujya unsetsa wagira ngo byara. Hey, ndi kukubwira akantu kazatumara agahinda. Hi, kazatumara agahinda. Rero si uko agahinda, kuko nzagahindwa n'ikigo. Kandi natewe na cya kigo. Ariko umwana wanjye bamwishe ndamuzi chérie. Ni bande? Bamuraruye ndabazi, kariya gakungu. Nashatse kubateza polisi ngo basi babaye marire muri gereza, muri mabuso. Kariya gakungu kabiriya byana byo kwa Ntuze. Kwa Forodiyana? Yego, kwa Forodiyana, biriya byana Sinumvishe se abantu nabo bari baratwaye? Sibagarutse se? Ariko Ntabwo ntabwo nanjye urandenganya, mba ndi mu mirimo ya hano, ntabwo njya mbibona. Sha, reka nihengekeho ndebe ko aka gahinda nakirengagiza. Mba ndi gukora, wibuke ayiwe unandi mugongo usigaye ndya. Ariko se wagiye ujya muri massage wowe? Chéri wanjye, usabona nakijyana njyewe. Sawa, ubwo ngubwo naho mu kanya. Nda ayiwe nda cyangwa kagiyemo di ko numva byatse. Ewe, niba si uwaba wihengetse mu ntebe bitwaye iki? Ewe, ukabona wajya usetsa rimwe na rimwe, ariko si uko wa mwana we, mbwira amaherezo y'uyu mwana kuko. Wayafuze. Hari ibintu biba byumva nabi bituma umuntu akora amakosa. Abaturanyi bazajya bumva ntungana nawe. Yatumbitse. Wasanze adatumbitse. None se ko yari itumbitse? Nakubwiye ngo siba aho ngaho mabere. Mva rero mubwire. Ubundi ubuzima bukendereye, ngomba gushaka icyo nkora, ubuzima bukagenda rimere. Ariko ubundi nungutse agatekerezo kamwe gusa, wagira akandi kariya nako ko ntabwo kabaye sawa. Waturisha ririya riviye, ako se riviye ryarakaye kuriya, noneho ryampita namaje guserera naryo. Wabivugisha ririya rikecuru, iri kecuru naryo, ako se naryo ko ryasanze n'izi riviye, ririya risaza ryaryo ryabiherahera. Ariko nungutse ibitekerezo, nungutse igitekerezo ewana. Aya. Wakicaye. Ariko icyo ngiye gukora nicyo cyo wafata umuntu mukuru. Nkoze iki, nkoze iki, nkoze iki? Ariko ndibutsa, aha, iri kecuru ntabwo rijya yicara mu nzu iminota myinshi. Nareba ikintu ndasa ngahita nikoza ku muhanda nkareba abaniga ewana, ubundi koko nkakarasa nkagaruka kureba irimere. Ariko ririya riviye ryo ntabwo rimbanaho ewa, nanjye ngomba kurikorera agashya. Ariko Ese wigeze aho ngaho? Kuva ryari uzi ntiwinjire mu nzu? Aberewe. Amakuru. Ega nabonye ririya riviye ryahumuye, urabizi ko ari ibintu Nawe byabaye. rero nawe umushotora mwiyenzaho. Ega mere, Ujye umenya ko ari papa wawe. Iyo nje niturije, ririya riviye naryo riba rishaka kuneza polisi. Amagana ntazwe mbese wahindutse. Ariko mere, urabizi kuko ngiye nahindutse kera. Amasengesho nsigaye nsenga, amavi yarakubotse, umva inzara yabaye inzara gusengera, ntabwo nzongera gusenga. Mere, urabizi ko nakiye. Ibyo bazagukorera bajye babigukorera, nta kindi kintu nzongera gukora. Ariko wirinde se nk'uko wirinda. Basi nsabira ririya riviye imbabazi, turebe ko hari icyo cyaho yakora. Ewana mere, kuva uyu munsi nahita mpinduka. Wahindutse. Ewana, 100%. Ujye kwitekera kwawe basinzi. Nawe se urashonje. Emera, urumva se nyine iminsi ishize, noneho ririya riviye rindaza imihanda, urumva se wana nkunda biba byanze. Mba maze nkubwire, hinduka, uhinduke rwose, uhinduke wige gusenga wa mwana we, hinduka. Ino rikecuru ndagajamere, wewe uravuga gusenga. Icyo mwana. Ese ko ujya gusenga nturi hose nanjye nkaba ndi. We nsabira Niba ririya nibwo riviye. uzamenya ko gusenga bifite itandukaniro. We nsabira ririya riviye imbabazi. Usabire iki wahindutse usenga? Nisi we, muri aka kanya tuvugana nakubwiye, ubu ngubu ndi ubu si ubibona, ntushona. Ubu ngubu noneho imihanda nayikatiwe, ngiye kwibera amahutu. Icyo ngukundira ugira amagambo, ugira amagambo, ugira amagambo. Ibibazo no gutwara amagambo yawe nayo ntuzayaceceke, uzayongeraho n'abagufungane nayo. Utambwira ko ririya riviye ryanteje polisi. Ujye umenya ko ari papa wawe. Ega ariko ririya riviye ikibazo cyaryo rizamuka hejuru, riba rishaka no kunyuma. None se mbere ubwo mfashije iki? Ubwo se umfashije iki mbere? Ega ririya riviye wanariturisha wana. Ririya riviye rikora ubundi bwo akareba uko bigenda, akarasamo akaza ari muzima. Kanze nkwereke ndebe ikintu nakora. Ewa. Kagiye karangira mwana. So wakikije hano. Iri zuba ryanyinshi. Nkeneye kuhakora isuku ariko hatari Yesu we! Mwana we, ndamubwira ngo iki? Agatsinda ni umwana nkozeho we, amujije hasi, ndabwira ngo iki se noneho we? Nabonaga nitakisha ngo ni umwana mwiza bana. Uyu muntu kureba icyo Imana ari njye bibaho njyenyine. Ubu hari undi wabyaye nkanjye? Mwana we, mbuze ikintu nkora. Umwana we, nkora iki? Nkora iki? Nasize ndware. Ayiwe, umva umugongo. Ayiwe, oya we, ayiwe, Yesu we, wa mwana ni iki? Ayiwe, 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 oya, ayiwe, no, ntabwo dushyira, ayiwe, oh, mwana we, ndavuga iki? Ndavuga iki ko uyu mwana nkozeho akankora mu nda? Mwana we, iwe, we, apfuye. Mwana we, wandenze urwa none. Niko chérie, bite? Ayiwe, Bite? Ngo wabaye iki? Ica. Eh? Ica. Wabaye iki se, ko mbona uri gusemana biba muri urugo ni? Ayiwe. Ayiwe. Wabaye iki? Noneho ubwo Ariko mbwira ikintu wabaye, yakubwira wabaye iki? Mbese wagenze neza ku kazi? Byagenze neza. Ahubwo se wabaye iki, ko mbona uje uri Uvuye amahoro? Hari ibiti rwose pe. Wabaye iki se? Mbwira ikintu wabaye. Gusa hari televiziyo uri kureba aha. Televiziyo? Hari iri kureba. Televiziyo se yagiye he? Ampaye nka wa kera, ibi ni ibi. Wa mana we. Televiziyo se yagiye he? Byikorere. Yagiye? Nuko mba nikojeje. Aho se cya kiraro cyayijyanye? Ngo ngiye. Ntabwo ari cya kigoryi? Ayiwe, wa mana we. Ampaye. Mutima. None se ubwo ngo, ariko mbwira, yagiye gute? Televiziyo yagiye gute? Televiziyo yagiye gute? Umva nkubwire, yari ari hariya hanze. Ba nanjye nikojeje aha, ati umugabo wanjye yagiye atariye. Ba nanjye nikojeje, awi. Ariko mbwira neza, nkubwire cya kigoryi, Imana yanjye. Nanjye mba ngo nikojeje mu gikoni, nanjye hagatima ntako nagira, mugore. Yari ari aha? Yari ari kumwe nande? Mbwira, yari ari kumwe nande? Sinanafunga, yari wenyine. Oya se, umva, reka nkubwize ukuri, ibyo bintu ntumbwire. Umva, ntuvuge ko yayirengeje kino gipangu rwose, yagiye, sibyo? Hari ubona hano se? Hari ubona? Cya kigoryi nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo iki? Reka gukora wowe. Umva, reka nkubwire itarajya mu magambo menshi, sibyo? Televiziyo yanjye nayiguze amafaranga yamvunye, nakobokeye, urumva? Televiziyo, ubwo ngubwo ushaka ahantu uyikura, ukura amafaranga ungurire televiziyo. None se si wese narakubwira ngo uriya mwana tumwirukane? Twarashakanye, warashatse, naje hano bitunguranye. Njye nakubwiye ati twirukane uriya mwana, warabyanze. Yari uwa Ko wabyanze, wabikozeho iki? Ko nakubwira ngo tumwirukane ukabyanga, wabikozeho iki? Wambaye. Njye ndashaka televiziyo yanjye, nta bindi nshaka, ndashaka televiziyo yanjye. Ntabwo yacu se? Ndashaka televiziyo yanjye. Amaye njyewe nta kindi nshaka. Nakubwira tumwirukane bitaraba, eh? Narabikubwiye cyajya nshaka kumfata mu mashati hariya, warabibonaga, ndavuga ati tumwirukane, tumusohore mu yindi. Yarambwiye ko yiha. None byarakunaniye, wowe uraza urarira, urirayo kwarika ngo ubu ngo tureke umwana ni uwacu, kandi njye naraje kubona ko ari ikirara kidafite icyo kizatugezaho, none gitangiye no gutwara utuntu two mu rugo. Ndashaka televiziyo yanjye, nayiguze amafaranga yanjye yampenze. Asa mugabo. Mbyuka amajoro njya kwihiringa, njya gushakisha. Iyo televiziyo Za, za. yanjye yashyizeho ubundi, eh? Ngo iki? Iyo televiziyo nabyo njye byagiyemo. Ibyaha bihe? Ko mbyuka ugenda usiga gusiga uryamye ugaramye hano mu buriri. Tugurane. Uba wagiye Tugurane, nanjye njye ku uba kazi. wagiye he? Oya, tugurane, usigare ukora ibi ngibi, nanjye njye ku kazi kawe. Ujya wizana ibintu by'amagambo menshi. Genda ashaka televiziyo yanjye ahangaha. Ntitangiye ngo televiziyo yanjye. Televiziyo yanjye. Urugo Ngo rwanjye nawe twese turi umugabo Kiriya kirara ni n'umugore. icyawe, ni icyawe. Njye nta n'ibirara njye njya byara bingana kuri bimeze kuri. Cyavuye ku giti cyangwa cyaribyaye? Njye mu muryango w'iwacu ntabwo twigeze tubyara ibirara nka biriya. Sawa. Atwaye televiziyo ejo bundi, nabwo azaza ateruriza intebe. None azateruriza n'izi ntebe azijyana. None se? Ntaterure na cya gitanda turara. Ariko nicyo kijyana. ku isoko rishobora kuba ryari. Ndashaka televiziyo yanjye. Sha, tuve muri ibyo ngibyo. Televiziyo yawe urayishaka se? Genda ayikura, ariyo nikoreye, cyangwa ari ndi mu kanwa, cyangwa ariyo mfite hano mu ntoki ngo nyiguhe? Aho mugore, reka nkubaze, sibyo? Nakubwiye kangahe? Nabikubwiye kangahe? Namba tumwirukana, uratakamba umwana ngo nagume hano mu rugo, ndapfusha ndabyihorera, nirengagiza ko yari agiye kumfata mu mashati ngo ankubite. Ntabwo uri kumureba cyangwa ureba? Dore nguriya. Ntabwo ari we. Wamubonye keretse ngo haguruka, njyewe nkugira inama, haguruka ujya kunzanira televiziyo. Iyo wivugishwa gutyo turajyana. Wahagurutse ukanzanira Ndababara nanjye. televiziyo. Ndababara, sanga yawe ujye kureba, uzarebaho imipira. Wahagurutse. Ubu uzarebaho imipira. Hano tujyane. Dore nguriya. Hano tujyane, umwana ni Haguruka. uwacu. Haguruka, haguruka. Tugende, umva. Njye ntabona televiziyo yanjye, ntabwo uri businzira. Tugende.